nyuma gutakaza ikipe ya Rayon Sport igatsindwa ikanyagirwa ibitego 4 hafi yo kuba binezero bamugane uko bavuga ibitego 4 rwose ikipe yandagajwe barimo kwizera Olivier wa mama nka gishweka uje mu ikipe ya Rayon Sport nyuma yo kuba yaramaze igihe adafite na ekipe kuko yaramaze igihe hafi amezi arenga 3 adafite ekipe yasuje kuba rero sinyira ikipe ya Rayon Sport mu bakinnyi bashyashya mu ruhande rw'abafana bavuga ko ubundi abakinnyi bashya nkuko Umutoza Bruno Ferri yabahaye umwanya ubwo n'umutoza mushyashya nawe barezwa mu ikipe ya Rayon Sport kugira ngo ni imikino utari nzo wa gatatu hafi wa kane atoje muri ekipe. Umusore Papa rero yaje kuba atangaza amagambo akomeye nyuma y'imyitwarire itari myiza kuri bamwe mu bakinnyi b'ino ekipe agatangaho kurari rw'abafana bo bavugaga yuko abakinnyi bashya babonye bafitiwe icyizere bigendanye n'uburyo bitwaye mu kibuga byeranyije ikinyi bataramenyera ekipe bataramenyera imikinire y'ama ekipe adversaire n'ibindi nk'ibyo n'ikirere byose bashyashya babonye imyitwarire yabo imikinire yabo atari mibi urugero nk'urimo witwa Kitoko wo mu Kongomani n'abandi bagiye batandukanye Bienvenue bose bavuga ko rwose uko bakinye ntago babaha amanota mabi gusa nanone witwa Olivier kwizera ndetse na defense ye byongeye kugarukaho bavuze bati defense ya Rayon Sport myangane defense ya Rayon Sport ifite ibibazo byinshi byatumye rwose dutakaza rero ni bimwe mu bisigisigi by'uno mukino wa Rayon Sport ndetse na APR ku gikombe cya Super Coupe mu gihe abagore bitwaraga neza rero batsinda ikipe y'indahangarwa ibitego 5 kubusa agira ngo nabyibuka ko indahangarwa rwose yakomeje kwitwara neza ariko birangira inaniwe kubakukana igikombe cya Super Coupe. Rayon Sport y'abagore rero ibwiriti rwose bubiretse bino bintu nitwe tubiziranyeho na AS Kigali nabyibuka ko ubundi AS Kigali Women Football Club niyo ekipe yari isanzwe ihanganye na Rayon Sport Women Football Club akanya rero indahangarwa rwose yagize gutya yitambikamo ukuntu umeze rero mu ikipe y'igihugu mu ikipe y'abagabo ya Rayon Sport ntabwo rwose umutoza aje kuba yishimira imyitwarire bamwe mu bakinnyi muri rusange. Umutoza rero ngo ikipe ya Rayon Sport Bruno Ferri yavuze ko yababajwe cyane n'imyitwarire ya bamwe mu bakinnyi be mu mukino batsinzwemo na APR avuga ko rwose atazigera byihangana na gatoya. Ibi yabigarutseho nyuma yo gutsindwa na APR Football Club ibitego 4-1 mu mukino nababwiraga n'ubundi wa Super Coupe 2025. Bruno Ferri yagaragaje ko atishimiye na gatoya rwose uko ekipe ye yitwaye haba mu kibuga ndetse no mu myitwarire y'abakinnyi bamwe na bamwe. Mu kiganiro n'abanyamakuru uyu mutoza yavuze ko atazi niba gutsindwa byatewe n'igitutu cyari ku bakinnyi ariko ashimangira ko ikipe ye itigeze rwose ikina neza na gatoya. Kindi rwose yavuze ku kibazo cy'impinduka yakoze akabanza mu kibuga abakinnyi 6 bashya bose. Umutoza yavuze ko yabikoze abigambiriye ashaka guha amahirwe abakinnyi bashya bari bamaze kwinjira muri ino ekipe rwo kugira ngo banarusheho kumenyera. Yakomeje kandi avuga ko amateka ya Rayon Sport n'ubundi ntago azahora gutyo ngo ikipe hari ni ngiyi ngo nta ushobora gusimbura ati gendeye babura umukinnyi muri form kandi ikintu nagendeyeho hano no gushaka nyine ko kubanza guha umwanya cyangwa se amahirwe bano basuri kugira ngo banze ndebe imikinire yabo ku mikino nk'ingi ubundi menye nuko nzabatwara no muri champion. Akomeje avuga ko kandi atemera na gatoya ko gutsindwa byatewe n'abakinnyi bashya gusa nubwo abanshi bari kugarukaho ahubwo ko rwose bagomba gusesengura neza byose neza mbere yo gushinja umutoza uwari we wese. Ngira ngo rero ikindi cya mubabaje yavuzeho cyane nkuko yabitangaje ni imyitwarire mibi yagaragaye mu bakinnyi bamwe. Yavuze ko yabonye ubwirasi rwose kwikunda no kudaha agaciro ekipe ibintu rwose yavuze ko itazigera yihangana na gatoya. Ngira ngo umutoza yanatangaje ko agiye gufata ibyemezo bikomeye ku bakinnyi bagaragaje imyitwarire iyo myitwarire nk'iyo ngiyo nyine idahwitse kuko atemera rwose
bunyamwuga buke mu ikipe ye. Ku bijyanye rero n'igitutu cyo gutsindwa na APR, ikipe bahanganye nayo cyane mu mateka kuva na kera n'ubundi. Bruno Ferri yavuze ko akeneye igihe kuko amaze ibyumweru 2 gusa muri ekipe. Ubwo rero yavuze ati ndi umutoza sindi umupfumu, nkeneye rero igihe, nasanze rwose hari ibibazo byinshi byari bihari kuva mbere y'igihe rwose. Ubwo rero kugira ngo ugire ingeso nziza banza ukureho ingeso mbi ubundi ubone kugira ibyo wakora bizima. Yasoje asaba abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport kwihangana kuko agiye ngo gukora ibishoboka byose ngo ashyireho ikipe ikomeye ifite imyitwarire myiza n'ubumwe. Rayon Sport yatsinzwe ibitego 4-1 na APR ku nshuro ya gatatu yikurikiranya. Ubwo inshuro ya gatatu yikurikiranya APR itsinda ikipe ya Rayon Sport, aho muri rusange habonetse ibitego 9-1 kuri iyi nshuro ho yatsinzwe. Urumva ngira ngo kuri inshuro yatsinzwe yari yakoresheje abakinnyi bashya n'ubundi bagenda bavuga ko ari nk'impinduka zabayeho kuri ekipe bari barasanzwe bakina mbere. Gusa nyine umva ibitego 9 mu mikino 3 yonyine ntabwo ari ibintu byiza, ntabwo ari ibintu bivugitse kabisa. Eka rero dutegereze tuze kuba tureba ibyo ari byo impinduka z'umutoza niba ziri bugire umusaruro zitanga. Dutegereje rwose kureba ibyo ari byo. Agatangaho ikipe ya APR yo yari yamanutse mu kibuga, ariko nyuma y'ikibuga naho ari ibicika kuko ngo bisi yazanye hariya kabisa. Bimwe mu bintu byatumye abantu bacika ururondogoro. Ikipe ya APR Football Club yaje muri bisi ya rutura, bisi uvuga ko ari Mercedes Benz y'amafaranga atari make na gatoya. Akaba rero ari imodoka rwose zimwe ziburayi kabisa nuko byagaragaye ku mashusho ajya atandukanye, ndetse n'abantu bari ku kibuga cy'amahoro. Sino bisi kura ngahe bimeze biti. Chairman wa APR yitwa Brigadier General Diaworo Sanganwa yatangaje ko imodoka y'ekipe nshya ihagaze arenga miliyoni 300 z'amanyarwanda. My friend, amafaranga menshi kabisa. Ni kenshi rero cyane hagiye havugwa ko ikipe y'ingabo z'igihugu ishaka kugura imodoka yayo nshya itwara abakinnyi ndetse n'ubuyobozi bwayo. Bavuga ko rero yamaze gutumizwa. Kuri ubu rero iyi modoka yageze mu Rwanda, ikaba rero yashyizweho birango bya APR Football Club, ndetse ni nayo rwose abakinnyi b'ikipe bari kugendamo imikino igiye itandukanye. Ngira ngo no imikino ya Super Coupe niho bagiyemo, abantu rero bakomeje kwishimira cyane imodoka rwose nk'ingi. Nyuma rero y'Chairman kan Football wa APR Football Club, Brigadier General Diaworo Sanganwa yabwiye abanyamakuru ko iyi modoka nyine ihagaze akayabo ka miliyoni 300 bikubwiye z'amanyarwanda, ndetse ubwo ni amafaranga nyine atwaye muri rusange. Kujyanye rero no kuba uyu munsi ari wo bahisemo kugira ngo bayigendemo bwa mbere, yagize ati niba rwose warebye neza ibyo kwishyiraho ibirango ntabwo birarangira, turacyarimo rero kubitunganya neza. Ntabwo rero ari ukuvuga ko ngo twahisemo kuyigendamo rwose mu munsi wa Super Coupe gusa, nuko rwose yari hari kandi nyine ibyo kuyitunganya byinshi bikaba byararangiye nubwo hari bitararangira kwikorwaho. Urumva ko rero ni imwe mu ekipe rwose ishobora kuba iciye impaka muri izi karitsiye. Imwe ekipe iciye impaka kabisa. APR nyuma rero kwitwara neza itsinda ikipe ya Rayon Sport inshuro ya gatatu yikurikiranye itsinda abe muri shampiyona abe mu